guca mu bikomeye uhumure umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwawe umugambi Imana igufiteho umugambi Imana igufiteho utandukanye n'uw'abantu bagufiteho iki Imana ikwifuzaho gitandukanye n'icyo abantu bakwifuzaho gahunda Imana ifite ku buzima bwawe itandukanye n'iy'abantu bafite ku buzima bwawe twinjiye mu minsi utakwiye kunyizera twinjiye mu minsi dusaba kugira ngo umuntu wese acanuwe wababwira banywe ibitaka byo kumarimbi abanywe ubumara bw'inzoka dushimiye Imana dushimiye Imana dushimiye Imana abagaburiye amahuku dushimiye Imana kubera yuko imigambi yabo itazahama kandi itazasohora kandi ashaka kubabwira ngo nibe n'ababitega ni benshi n'ababitega n'igihe kigeze kugira ngo wicanire uwawe haleluya haleluya hari abantu babona amahirwe yawe yararangiye hari abitegereza bakabona amahirwe yawe yararangiye bitewe n'igihe uhagazemo bitewe n'inzira urimo gucamo bitewe n'ibibazo umuryango wawe urimo bitewe n'ibibazo mbese bitewe n'igihe uhagazemo hari abona amahirwe yawe yarangiye ariko ashaka kugutangariza ngo nyuma y'ibyo abantu batekereza nyuma y'ibyo abantu bavuga nyuma y'amatangazo abantu batanga ndashaka gutangaza uracyafite amahirwe yo kubaho komera Imana mu mashyi komera Imana mu mashyi iki ni igihe kimwe Pawulo ngo yari imbohe bari bamujyanye mu rukiko bamujyanye mu rubanza bamucisha ahantu henshi hakomeye kugeza n'ubwo bamucisha mu nyanja munyanja namwe muzasome yahuriyemo hamwe n'abagenzi ba bahuriyemo n'ibibazo bitandukanye kandi bikomeye byari bibaruhije mu icyo gihe cyari igihe cy'imbeho none bari mu nyanja cyari igihe gikomeye ku buzima bwabo kugeza ubwo bagenze noneho urugendo rurabakomerera rurabakomerera cyane kugeza ubwo bibona muri kubabibona bageze kuri etape yo gupfa imbaho zose ngo zibona kuri etape yo gupfa ariko ngo bari kumwe n'umukozi w'Imana bita Pawulo uvugana n'Imana haleluya akamubwira amajambo ashuti yanjye wenda uzatakaza ibintu ariko reka nkubwire ntuzatakaza kuvugana n'Imana kubera yuko igihe cyose iyo uvugana n'Imana ndashaka kubwira ngo umenye amakuru abantu batumva iyo uvugana n'Imana igihe icyo ari cyo cyose ushobora kuba uri kumwe n'abantu batavugana nawe ariko yo yarangiza ikaza bitewe n'uko uvugana nawe ikaguha amakuru ibi ni byo byabayeho mu rugendo ngo bari mu nyanja hagati bose ngo babona bageze ahantu urupfu rubasatiriye ariko ngo marayika w'Uwiteka muvuga ngo amen marayika w'Uwiteka araza cyo ku bantu bose ariko Mana uzi yuko burya Imana igira ikimenyane mubwire ngo burya Imana igira ikimenyane Imana igira ikimenyane mareka ngo utumwe n'Imana arangije ngo araza cyo ku mbohe zose uzi yuko aciye no ku barinzi b'imbohe mareka yari
kapiteni batwaye ubwato. Mareka yatsa kuri ba kapiteni batwaye ubwato. Mareka ngo arangije Imana ishimwe. Mareka ngo arangije abatsaba bose. Ariko bitewe nuko hari uwafitanye gahunda nawe mu rugendo, nkwifurije kugirana gahunda n'Imana mu rugendo rwawe. Nkwifurije kugirana gahunda n'Imana mu bibazo byawe. Yarafitanye gahunda na Paulo mu bwato. Arangije ngo Mareka araza aca ku bantu aca ku mwenye zose. Arangije ngo azicaho agenda aromboreje Paulo. Arangije ngo aragenda aramusanga. Aramubwira ngo nubwo ubanza bikomeye. Uhumure we gutinya. Etoze lola bene force. Etoze lola bene endotandas. Aramubwira ngo sabone wisa. Aramubwira ngo wewe gutinya. Nubwo ubanza abandi bari mu gutengurwa. Bakaba bagize ubwoba. Wewe gutinya. Tanduva nkubwire. Wowe nawe muri kumwe mwese. Haleluya. Arabazira ibyaha bakoze. Uziko Imana irinda n'abanyabyaha. Mwari muzi uko Imana irinda n'abanyabyaha. Iramubwira ngo nubwo hari abazira ibyo bakoze. Muri izi mboye muri kumwe. Irangije amubwira ngo we Paul. Haleluya. Haleluya. Iramubwira ngo wowe. Wa gutinya. Wa kugira ubwoba. Numwe n'Imana bita uwiteka irambwiye ngo nkuzanire buno butumwa. Irambwiye ngo nkubwire ngo wowe naba muri kumwe. Wowe naba kapitani batwaye ubwato. Wowe naba n'abarinzi muri kumwe. Wowe na zino mbaye muri kumwe. Nta kintu muri buze kuba. Muri buze kugera nubwo ibintu biri buze gukomera. Ariko muri buze kugera iyo mugiye amahoro. Dukomere Imana mu mashyi. Arangije ngo arabibabwira. Ariko ngo bagezemo hagati neza mu nyanja. Uzi ko hari igihe ikibazo kijya kigera. Umuntu yaravuganye n'Imana. Yarangiza. Ikibazo cyamujyaho. Igihe twavuganiye cyose. Ndimo kubona Imana nta kintu ishoboye. Ugasanga umuntu avuye mu bwato agiye guhita yigendera ngo niko byagenze bageze hagati ikibazo kivutse umuraho ubaye mwinshi ngo ari bashatse gusimbuka Paulo ngo ahita yongera atanga itangazo. Haleluya. Ngo aragenda asanga umurinzi w'imbohe aramubwira ngo nureba yuko hari abashaka gucika. Arangije aramubwira ngo nihagire ugenda muri buze gushira. Ndashaka kubabwira ngo iri tangazo ryateye ubwoba umurinzi warurinza izi mboye zose. Arangije ngo aragenda azibwira ati ntihagire n'umugenda. Nanjye namaze kuvugana n'Imana. Haleluya. Mbifurije kuvugana n'Imana. Muri aya materaniro ku wa gatanu w'itariki ya karindwi z'ukwezi kwa karindwi mbifurije kuvugana n'Imana. Mu bibazo urimo wifurije kuvugana n'Imana. Mu ntambara urimo wifurije kuvugana n'Imana. Kubera yuko ijwi ry'Imana rirusha uburemere intambara urimo. Ijwi ry'Imana rirusha imbaraga ibigeragezo urimo. Ijwi ry'Imana rirusha imbaraga uburwayi urwaye. Ijwi ry'Imana rirusha imbaraga ubukwadu maze mu imyaka cumi n'itanu. Ijwi ry'Imana rirusha imbaraga abarozi barara bacuragura iwawe. Ijwi ry'Imana rirusha imbaraga biriya byose witegereza ukareba. Ngo arangije ahabwa ati nivuganiye nawe nanjye muceceke. Iyo avuganye na Paulo ndumva arivuganye nanjye. Ntagire uva muri iyi nkuge. Ngo bakire aho ngaho. Ibibazo ibi bibazo. Kugeza ku rwego
ubwato ngo bwagize ibazo bugonga imbere umuyaga ngo urangije urabwasa burasaduka umurinzi mbango arangije abwato umuntu wese yiyeranje ngo aravata umuntu wese yiyeranje yogera kukana ari buza kubona ariko fite ijwi ry'Imana ryavuganye naye ko nta muntu uribuza kugwa muri iyi nyanja fite ijwi ry'Imana ariko muzi ko Imana ivuga abemera ko Imana ivuga kabiri gatatu aremera ko Imana ivuga haleluya eto pe fase mona utsanda is ne shika ya bona vasa lele vase mona etandose lola bin neneshika agiva sisa ndashaka kubabwira ngo nubwo bamwe mutwikiriwa n'ibibazo byinshi mukamutwikira n'intambara nyinshi mukamutwikira n'ibigeragezo byinshi nshatse kubabwira ngo nimushake ijwi ry'Imana ribirusha imbaraga ngo buri wese afata kamwe ngo buri wese afata gasateke arakamanyutse ku bwato ngo buri wese ariyeranje akajyaho umwuka w'Imana ujyanaho nawe umwuka w'Imana ndafashije umwuka w'Imana ngo ajyana ufashe kase mareka y'Imana ngo gatetega yitendeka ku kase akongera ku kase haleluya haleluya akongera ku kase Uwiteka akongera gukase karivugwa y'Imana akase karivugwa y'Imana nigatebera akase karivugwa y'Imana nago gatebera umva agapanda kariwe haleluya akase karivugwa y'Imana nago kazikama dalili binifasmi akase karivugwa y'Imana nago gatebera reka mubwire yo kaza kuba gatebera iyo kaza kuba gatebera ubu warimutse muri Kigali iyo kaza kuba gatebera ntabwo ubugituye muri Kigali iyo kaza kuba gatebera abana banagwa babiga muri Kigali iyo kaza kuba gatebera ubwo burwagwe bwabwara kurangira dushime Imana ko katajya gatebera na Tope vaza mwana wisanda bi. Shimiye Imana yuko gasate kavuzwa hano witeka akase kavuzwa hano witeka akase kavuzwa hano witeka nabwo akajya karoha nabwo akajya kazika umva ukwagera ufite nigatebere ntujye kwiba ukwageraho abana babuza minerva ariko ukakwageraho murakamabwira mwabera Imana ukwageraho nawe ubwawe babuza minerva nago gatebera nago gatebera nago gatebera ariko Imana ivuganya nanjye ngo nkubwire ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru kazakugezayo utarohamye umva nkubwi ni kashi kagiye gashaka kurohama kano kase wogeraho ariko data wa twese akagukomerezaho
umva nkubwire mubyeyi mukumva ijwi rivuga naye ngo nkubwire ngo Imana irakunamuye kandi Imana ikugaruye ikintu bita agaciro Imana ikugarurira agaciro ariko ma ngo buri wese yogera kuko yarashikiriye hafa urazi ikintu cyabaye dushimi Imana yagwabije imigambi yabo dushimi Imana yagwabije imigambi yabo kubera yuko mu migambi yabo gahunda ari yuko wagombaga gupfa ariko Imana igwabiza imigambi yabo dushimi Imana yagwabije imigambi yabo dushimi Imana yagwabije imigambi yabo umurinzi gwashatse kubica Imana ngo irangije gwabiza imigambi ye kubera ko afite imigambi yo kubambutsa bose mureke mbabwire mwabera b'Imana mwe umugambi Imana igufiteho umugambi Imana igufiteho utandukanye n'uw'abantu bagufiteho iki Imana ikwifuzaho gitandukanye n'icyo abantu bakwifuzaho gahunda Imana ifite ku buzima bwawe itandukanye n'iy'abantu bafite ku buzima bwawe umva nkubwire umuntu w'umunsi wa none ashobora kukubwira ngo aragukunda ariko aje ejo bwacya akavuga ngo njye nta kintu ngipanga nawe akaba ari ukugambanira nta makuru mufite nubwo uca mu bikomeye uhumure umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwawe ngo barangije bamaze kwambuka bageze hakurya kwamaze gukukikirwa bose bateranye amen bose bateranye bene igihugu ngo barangije babonye izo mbohe barangije bazigirira impuhwe ariho abantu bajya batugirira impuhwe uziko umuntu akugirira impuhwe yarangize wa musura kagenda kagukorogera kacyaye yarangiza agashyiramo n'igitaka cyo kwirimbi akanyanyagiza akagakoroga yarangiza akakikuzanira warangiza bitawa na rya jambo haleluya bitawa na rya jambo rivuga ngo na uri bupfe bitawa na rya jambo rivuga ngo na muntu uri buza kugira icyaba warangiza cyacyayi ukakinywa mu izina rya Yesu warangiza ukakinywa ukakimara yarangiza akaza akagushyiramo ikindi akavuga ati we ejo bundi azatangira gutonyoka tumureba ejo bundi azatangira gutonyoka wababwira babinyweye wababwira banyweye ibitaka byo kumarimbi dushime Imana yuko imigambi y'abantu itazahama Tozelo la defense mode wis andos Abanwa yumara bwinzoka dushimi imana Habaga buri amahuku ababaje dushimi imana kubera yuko imigambi yabo itazahama kandi itazasohora mureke mbabwira mwabera b'Imana bagira impuhwe bagira impuhwe ngo barangije bagirira ngo bagire impuhwe imbohe barangije ngo baragenda umva ngo bagenda bajya kubatahiriza inkwi bati tubakire bene data tubakire mwisanze muri bene ariko mana dushimiye Imana itajya yemera yuko imigambi yabisohoye ku buzima bwacu urongo yitegereje arebye bisomuwe aje avata ibintu nibivamo undi ntabwo bivamo numva shaho twisengera Imana numva shaho twinginga Imana tukinginga Imana tukayabwira ngo Mana tugushimiye yuko utigeze udutanga tugushimiye yuko utwase twacu nubwo twari duza twatwogeyeho nukuri kwase twatwogeyeho abantu baduye iminsi wakubwira iminsi wakogeyeho bavuga tumva uyu mwaka nawe mara muri uyu mujyi
nawe umara bana bana naba n'ikintu abagaburira ariko nawe kuri ka kanuza kawe haleluya kuri ka kanuza kawe kuri ka kanuza kawe warangiza ukakogeraho uvanga amana uri imana ushobaye byose mana ukakogeraho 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 bene igihugu bakureba ukakogeraho bene ukakogeraho bakureba bavati n'ukuri kwose ntabwo aribuza kurangiza umwe ariko ukakogeraho ukakogeraho kwako kavutwa n'imana dushime imana yavuganye natwe mbere yuko bo bavuga ngo arangije abanya yuko bitavamo arangije ngo ajya kwitahiriza nduma ashaka gusenga isengesho ryo gutashya nduma ashaka ko dusenga isengesho ryo gutashya ngo ajya kwitahiriza ngo ajye gutashya asanga abantu bakimuteze bazi gutega ngo arangije agiterura imiganda y'inkuna cyagiteruramo kirangira ngo gihita kimwishinga ku gikonjo arangije akireba arangije agisuzugura ndumva ashaka ko hari ibintu dusuzugura arangije ngo arakuru kireta ku gikonjo arangije agisuzugura arangije ngo aragenda afatisha umuriro we amen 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 ngo afatisha umuriro we kikireta kikimuruma arangije ngo arafatisha urangije urafatwa ubwira umwe icyo umubwira ngo ucane uwawe uwantuza ntabwo wamenya ikiwihishemo uwantuza ntabwo wamenya ikiwihishemo cyane uwawe mureke mbabwira mwabera b'imana mwe igihe kirageza kugira ngo umuntu wese acane uwe kubera ko uwantuza ntabwo wamenya ikiwihishemo twinjiye mu minsi igoye inshuti zanjye twinjiye mu minsi bisaba kugira ngo umuntu wese twinjiye mu minsi dusaba kugira ngo umuntu wese acane uwe kwinjira mu minsi utakwiye kunyizera ngo uvuge ngo nzota umuriro wa herimani kubera iki ndashaka kubabwira ngo ibikururuka byabaye byinshi ibikururuka byabaye byinshi kandi ndashaka kubabwira ngo niba n'ababitega ni benshi n'ababitega ni igihe kirageze kugira ngo wicanire uwawe ucane uwawe ngo arangije acane uw'iyabiri yari iri mu kugurumana ariko Shimi imana yuko umuriro wacu ufite agaciro umuriro wacu ufite akamaro umuriro wacu urimo amahirwe umuriro wacu haleluya urimo urimo imbaraga zitwika umuriro wacu urimo imbaraga zitoshika ya BFOSIMI umuriro wacu urimo imbaraga zikomeye tozelo la BFOSIMI andos ngo arangije akimara kucana agikunkumura Uwiteka nabidutwikire ibi bikuruka bimaze iminsi bidukuruka bituretaho uwiteka nabitwike hari bikuruka bimaze iminsi bikureretaho uwiteka nabigutwikire ngo arangije agikunkumurira mu muriro kirangije ngo kirashya kirashirira noneho ba bantu ngo bari bategereje yuko ari bupfi Shimi imana yuko babitegereje hari abantu bategereje barabanabaririza bavuga ngo saracyatuye muri ya karitsiye mukaze hari abantu bakibaye barimo babaririza ariko shimi imana yuko imana igiye kugaragaza imbaraga zayo yarangiza ikagaragaza gukomera kwayo yarangiza ikagaragaza ineza yayo yetatola defos umeze nk'umuntu urimo kuzenguruka data twese arimo arambwira ngo nkubwire ngo
arakurengeye kandi vuba. Kabi ndi mukunzi rw'uvugana na ngo mubana wawe harimo umwana ufite ibibazo byamurenze no mu bintu waje gusengera icyo kintu kirimo ndi mukumva data ambwira ngo nkubwira ngo hari ibintu atwitse ku buzima bwe ni mukumva data avuga nanjye nkubwire ngo imana iguhojeje amarira ni mukumva ijwi rivuga nanjye ngo nkubwire ngo hari abana abantu bakurijije uricara urarira we ariko imana iguteruye mu kidendezi cy'amarira ni ko imana ivuganye nanjye ngo arangije aragikungumura amaze kugikungumura ngo barangije babonye nta kintu abaye ndashaka kubabwira ngo yagishyize mu muriro Pawulo akomeza aba Pawulo Pawulo akomeza yuzura umwuka wera Pawulo haleluya Pawulo arakomeza Pawulo akomeza Pawulo arakomeza intumwa y'Imana Pawulo ngo barangije babonye nta kintu abaye ngo barangije barahindura bavata uyu muntu udapfa ni muntu ki uyu muntu turaga ntapfe ni muntu ki uyu muntu ducuragurira kurugwa abana bane batinduka ni muntu ki uyu muntu duteza amahembe ntapfe ni muntu ki uyu muntu duteza ibitega ni muntu ki udapfa uyu muntu ariko haleluya uyu muntu tuvangavangira tukavangavangira ubwa Tanzania n'ubwa muri Kongo n'ubw'ibugara n'ubwahe ntapfe uyu muntu ni muntu ki uyu muntu ni muntu ki reka bavuga ngo uyu muntu ni muntu ki reka bavuga ngo uyu muntu ni muntu ki kubera uyu muntu ni umuntu wavuganye n'Imana Imana iramubwira ngo nta kintu uzaba uyu ni umuntu uyu ni umuntu Imana yavuganye narangije amubwira ngo nta kintu kandi birivuga ngo iki iravuga ngo ku ijambo y'ubwo yivugira aho kugira ngo havaho akantu na gatoya isi yakubamo shima imana yo kuyagara ku ijambo ryayo yarangiza ikarihagararaho mwabera b'imana mwe ndashaka kubabwira ngo hari ijambo ryayo ihagazeho muri aya materaniro hari ijambo ryayo imana ihagazeho hari ijambo ryayo ihagazeho bene data mwababyeyi mwari hari bikuruka imana itwitse ku buzima bwawe umva nkubwire ano mu bitugu byawe ari igihe cya kigera kumva habaye nk'ahantu hari mukokerwamo yego mva habaye nk'ahantu hari mukokerwaho nk'ahantu harimo ibintu bimeze nk'ibintu sinzi ukuntu nabivuga kuva harimo ibintu bimeze nk'insenda data arambwe nkubwire ngo araguhumanuye araguhumanuye kandi aguhumanuye muri aya materaniro mva nkubwire ubundi urabona neza cyangwa ntabwo mbona neza wakubona utabona imani kurinze kwa imani niburya unagiraza mari kundi mukumbi ijuri ngira ngo byego imana yirukanye nete ku maso yawe kubera yuko ntamva hari igihe cyagera gukaba utabona data aguhaye kubona hari bikuruka data kunkumuye hari bikuruka tobefose mone wisanda yasimi ndeka nkubwire Imana yirukanye karande ku buzima bwawe. Kunkumura! Ngo barangije barahindura! Baravuga ngo wa muntu ntabwo ari umuntu noneho! Ari
هللويا umwe wabitaje araza kuri maraje avangwiri muri twebwe iki bitubwira niki ni imirimo yose igenda igira gute igenda ikora abayivuga ukundi bayibeshera ni mubagira inama bagira gute barakeraho ni barakera kubera ko imana yacu irakora ni barakera kubera ko imana yacu irashoboye ni barakera kubera ko imana yacu ihindura amateka ni barakera kubera ko imana yacu itanga urubyaro ni barakera kubera ko imana yacu itanga ubuzima ni barakera imanije kuzura ibintu byari bipfuye ariko nawe nimukumvijwe rivugana nanjye ngo mubwire ngo ufate icyemezo kandi mbese ukiranuke wirinde umva nkubwire we turi buze kuvugana dukomere imana mu mashyi hari ibikururuka ibikuruka birimo kurara atandu mashako dusenge sengesho ryo kubikunkumura tukabwira imana tukabwira ngo mara turabikunkumuye ibindi bimaze iminsi bidukuruka turabikunkumuye umva nubwo babona yuko ibyawe byarangiye ariko reka nkubwira ubu nibwo bigiye gutangira nubwo abantu bana ku byarangiye ubu nibwo bigiye kugira imbaraga mureke mbabwira mwabera b'Imana ndashaka kubabwira ngo iby'Imana biri mwimbaraga ngo barangije barahindura bavuga ati uyu muntu ni Imana uyu muntu ni Imana umuntu udapfa ni Imana umuntu uribwa n'igikuruka ntapfe ni Imana haleluya umuntu uribwa n'igikuruka ntabyimbirwe uyu muntu ni Imana iriya nzoka ngo umuntu yaryaga ako kanya ahitaga apfa mureke mbabwire kuba mutarapfuye suko zitabarumye ahubwo nuko Imana iri muri twebwe umva mureke mbabwire kuba mugituye muri uyu mujyi wa Kigali suko ibamo bidahari ariko nuko ituye muri twebwe Imana ituye muri twebwe iyi Imana ituye muri twebwe kandi Imana ituye muri twebwe ni inyembaraga kandi ishoboye ibintu byose tugiye gusenga Imana tugiye kwinginga Imana tugiye guhendahenda Imana nubwo utse mu bikomeye muri iyi minsi ibintu bikaba byagukomeranye intambara zikaba zakubanye intambara ibibazo bikaba byakubanye ibibazo ndashaka kubwira ngo umugambi w'Imana kuri wowe urakomeje nubwo utse mu bikugoye uburwayi bukaba bwakugoye ibibazo bikaba byakugoye intambara zikaba zakubanye intambara ibigeragezo bikaba byakubanye ibigeragezo mu rugo iwawe ariko reka nkubwire umugambi w'Imana urakomeje nubwo ibikuruka biri mu kurereta abantu bari mu kwibona byarerese ariko uhumure
nubwo ubukene bwarereza umure, nubwo ubugumba bwarereza umure, nubwo ubushomeri bwarereza umure. Umva, nubwo ibikugerageza byarereza uhumure, kubera yuko umugambi w'Imana uri muri wowe urusha ibyo ngibyo imbaraga. Umugambi w'Imana uri muri wowe ufite imbaraga zirenze ibyo ngibyo. Uhumure, nubwo abamva, nubwo imanza baziciye akavuga ngo byararangiye, ariko ndagutanga isangazo rivuga ngo ntabwo byarangiye, ahubwo biratangiye. Munyemere muhaguruke dusenga Imana, tubwire Imana ngo Mana turambiwe bino bikururuka ku buzima bwacu, turambiwe bino bikururuka. Hari ibikururuka rimaze iminsi bigukururuka, wowe bitekerezo nurangiza ubirambirwe, ubwire Imana ngo ndabirambiwe. Tujya kubwira Imana ngo turagize gute? Turabirambiwe, turabirambiwe, turabirambiwe. Imyaka bimaze, imyaka bimaze, turabirambiwe. Igihe bimaze, turabirambiwe. Umva, imyaka bimaze yariyo yose, twebwe ntabwo tugiye kureba imyaka bimaze birereta, ahubwo tugiye kureba umuriro tugiye gucana. Umuriro tugiye gucana ni ugiye kudukiza bino birereta. Sanutera intambwe gatoya, wigira imbere gatoya. Shani ebone pushalola bakizemo ezolele mando sandas dosha izega. Yes. Nepeva zamando sidebo fa izemendo sta is neshika yabo nevasai tobe nefahias. Mwizina rya Yesu Kristo rifite imbaraga, turi imbere yawe nyakubaha Imana. Nunyemerera Uwiteka Nyiringabo wera, hari ibintu bishaka kurangiza, bishaka kurangiza ubuzima bw'abantu, ariko nunyemerera aya masaha Uwiteka Nyiringabo wera ugaragaza imbaraga zawe. Mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga, hari ibimaze iminsi bikururuka, hari ibimaze iminsi bikururuka ku bantu, hari ibibazo bimaze iminsi bikururuka ku bantu, hari imanza zimaze iminsi zikururuka ku bantu. Tosha lola befoze mone wis ando kizegra desha ize mendo sahi. Ndashaka gusengera umuntu, umuntu wese utwite, umubyeyi wese utwite uri muri noteraniro natambuke. Umubyeyi wese uri muri noteraniro utwite natambuke, yigira imbere ahangaha tumusengere Imana, tumwingingire Imana, tumuhendahendere Imana, tubibwire ngo Mana twirukanye bino bikururuka birimo kugenda biruma abantu, barangiza bakagwa, bakagenda bagwa mu byumba by'amabyariro. Twirukanye bino bintu, uyu mwuka hari umwuka, hari umwuka weze, ariko twebwe ntabwo uyu mwuka ntabwo tukeneye. Hari umwuka weze, umuntu akajya kubyara akagenda ari muzima afite ibise, yajya kwa muganga ibise bikabura. Uyu mwuka ni umwuka w'abadayimoni, ni umwuka wa Satani, ibise bikabura barangiza bakabaga umuntu. Uyu mwuka turawucyashya mu izina, uyu mwuka turawucyashya mu izina. Uyu mwuka urimo uragenda wica abantu benshi, urimo uragenda wica abantu b'Imana benshi. Umuntu akagenda ari muzima bakamubaga agapfa, bakamutandukanya n'uruhinja, uruhinja rukagomeza rukaba ruzima. Umwe umubyeyi yarangiza agapfa cyangwa bose bakagenda bose, ariko uyu mwuka turawanza mu izina rya Yesu. Fata kunda yawe dusenge.